ntabwo wigeze wumva ko uzagira umuryango ukagira umwana n'umugore mwishe mu gihe bitashobotse mu gitashobotse nyine warekera ariko ntirirarenga ntabwo rirarenga aya ubungubu ndashaje murangira mu myaka 50 aba yashaje sapi turacyari ufite imyaka ingahe 50 ejo ntiwazana umugore wikisha wikira reka umugore aterashiteresha ntabwo uracyari muti wagira she aterashiteresha rega mani nibyo abagore wawe izese kutamwigeze ngo uvuye ngo nibura ngo yaraze guteje aba tuje ntabwo bambwira ukuntu uburyo babayeho barabimbwira nibyo watinye nabyo nabitinya iyo urumva ngo umugore ngo yakubisha umugabo nabyo wabitinya akumva umugore nawe ngo umugore yishe umugabo yabwiye wabitinya ntabwo kujya oya ibara kujya ngo uyubakire inzu uje n'umugore ayikuranye ngo niyi nanjye uyubake ibyo binibaho uyubakire inzu ubwo n'umumarana mbese ngo ayiburane inzu ngo niyi kandi atanayubatse ibyo bintu nibyo ntabwo aba ari byo ye pita ayi wishiko wakazanye umugore aya nibura akagira akana ubwo se nimura nibajuri ninde uzabifasha uzafata umunsi wo kwiyiriza ubusa usenge imana izabikora uje kwiyiriza ubusa nabishobora yanamenyereye kwirira yo kwiyiriza ubusa nabishobora ngo yanamenyereye kwirira byo kwiyiriza nicisha inzara sinabishobora aya nusu gusenga gute abarokore ko abaye umurokore ngiye shengeye mu gatiko wigeze kuba umurokore ndabizi ko ningere kuba umurokore rwakora byo kwije ubushaka nabyiyemo ariko urabyibuka ko wabayeho hano kuri bukati yego bwa kamana na vesine yo vesine n'abandi wabayewe ako ntabwo nigeze niyirije ubusha wenda niwa kamana bajyaga biyirije ubusha tuba wate muteke twirire ibyo kwije ubushaka nabishobora ahubwo tumuteke twirire ibintu byo kwiriza ubusa abantu bishobora kwiriza usa n'icyaha nashije kwicisha inzara kandi ibyo bitabuje si icyaha yago kuri wowe umufata nk'iki avuze iki kuri ku buzima bwawe mbese yago kuri njyewe namunganya nka papa wanjye wambyaye ngo namunganya yago namubonye nka papa wanjye wabyaye kuko papa yarabyaye yego nawe avaho ariko yago ashigara nawe ariko yesi ni legasi tivi twongeye kubasuhuza kandi tubaha ikaze by'umwihariko umujene cyangwa se umusaza pita cyangwa se petero pita umeze gute amakuru y'iminsi ni meza uratwibuka se ndabibuka uranze njyewe ariko naribagiwe umeze uteze ndaho ndakomeye icya mbere tubanje kukwihanganisha ibyakubayeho bagiye kudutegura aho tuzaba yego nanjye ejo nzabasangayo nawe ejo wabasangayo nubwo ntawe wifuza kujyayo yego ariko umeze neza ndaho ndakomeye ngo bagusubije ibwami nubwo tutabimenye ngo bitubwire wasubiye mu kazi none se nashubiyemo biragenda se biragenda mugatura kuboneka uraboneka ni ukujyaho nk'umuvoronteri gusa nta gashahara uraboneka kakugeraho cyane so twasuye pita rero mu karere ka Musanze mu ntara y'amajyaruguru ngo tujye tuganira nawe nose pita twebwe twari tuzi ko ari Andereya wapfuye gusa ntabwo twari tuzi ko nta ntuzo yapfuye bagiye bakurikiranye haciyemo igihe kingana iki se niba ubyibuka haciyemo amezi abiri undi nawe akurikiraho Andereya niwe twamenye iby'urupfu rwe ko ari uburwayi mwaryamye yapfuye yego paul byagenze ute niba nanjye rero nanjye ntabwo mbije yuko nanjye nanjye ko njyamo njyenyine
ndabizi ama wenyine yamanje kurebe hari uramugabo yamanje nyine ubwo nanye nanje nayo mu bukere tate no byukira ati tingo byarangiye uko mageje uko mbona nanje byarangiye nayo ngiye ushinje ikintu cyagenje nashiri cyakuri cyo nyine kwita kwita baje bavandimwe radutabara nyine nuko yewe yego birababaje disi no kwihangana cyane kuba baragu byaburu n'isi niko bimera cyane none se pita wi urumwe mu bantu uyu munsi wa none basigaye babumbatiye umuryango wa pita na paul na andrea numvikana ufite igikomere cyane abantu baragusize ariko hari ikintu ugomba gusoza iki nashoza ugomba guhagarara mu kimbo cyabo mu gihe badahari nkahagarara nuko nkakora iki ibyo batakoze neza ukabikora neza ubwo se nibi ko nanjye nenda kuvuga wowe ndavuga wowe ngo ndubaka ndi wowe ngo ndiyo bashije batashumbuye kandi ibintu nakora nibi na bindi ntabwo wakubaka etaje baguha amafaranga hari nkayo bakamara iki ugize umukiri ukuremera umwe ntabwo wayubaka ngoshe ni mundemerere umwe ko nayubaka mundemerere ko nayubaka nkayikodesha aya amafaranga ukwezi ukajya baguha amafaranga ukwezi umuntu afite igitekerezo cyiza ngo ni mundemerere rero etaje nyubake abari kutureba Pita akeneye kugira ngo agire hoteli imwitirirwa muzasige amateka ku isi yuko mwubatse hoteli cyangwa etaje yego ubwo wahita ngo iki nahita iyo hoteli nahita bwiza karibu bwiza karibu ubwo bishatse gusobanura iki Pita bwiza karibu karibu ni uguhamagara abagenzi ni karibu bwiza karibu bwiza karibu hoteli n'abantu mwumvise icyifuzo cya Pita mwaretse agasiga amateka ku isi inzu imwitirirwa ujya usenga ndashenga wizera imana ndayizera uzafata umunsi wo kwiyiriza ubusa usenge imana izabikora uje kwiyiriza ubusa nabishobora yanamenyereye kwirira yo kwiyiriza ubusa nabishobora ngo yanamenyereye kwira byo kwirira nicisha inzara sinabishobora nta nimwe ugeze wiyiriza ubusa hoya nusu gusenga gute abarokore ko abaye umurokore nge shengeye mu gatwika wigeze kuba umurokore ndabizi ko ningere kuba umurokore gwakora byo kwijije ushabwo nabyiye akuri abyibuka ko abayo hano kuri bukata yego bwa kamana na vesine yo vesine nabandi abayewe ako nako ningije nirije ubusha wenda niwa kamwe yabajaga birije ubusha twa wate muteke twirire njye kwije ubusha bona bishobora gongwi aho pwete muteke twirire niyo kwirije ubusha abantu bishobora kwirize usa n'icya nashuje kwicisha inzara kandi ibyo bitabuje shi icya bara barokore bicisha inzara bakabwiriza ngo nababwire iki nababwiye kureka kwicisha inzara kandi ibiryo bihari kandi ibyo bihari bitarabuje Pita kuko iteko ry'Imana navuga ngo ibyo mushaka mubisabire mubyingingire kwiyiriza ubusa rero birashoboka ubundi ubibonamo umumaro hari umumaro ubibonamo kwiyiriza ubusa ngo shu umumaro mbonamo ni uwuhe wakwicisha inzara ibyo birahari ni byabuje uko nambuka ngo kwicisha inzara wapfe ntabwo aba ari byo ntabwo ari byo sundi Pita kuba umukatolike byaje bite njye naho nabatirijwe nabatirijwe kuva kera kose n'ababyeyi bacu bashengeraga nuzi ubwo muri adeperi wari ugezemo gute matipeni kamana uryanyemo efuremu ubuzima abavandimwe baragiye babiri ubungubu bubayeho gute njye ubungubu nta kibazo ngo nariyakiriye iyo mbonye umugira neza akambeshe
beshe nkubone beshe akandemera ubwo nyine nakundi ubujumo burakomeje nakakuremera apita ngiye manze gusaba imbabazi ntabwo nari nzi ko umuvandimwe wawe yapfuye ako byanyuje kuri YouTube barabantu bayimenye subiza ko nyamasura kandi tugafatanya mu bibazo byose uko nyine utayimenya ko byanyuje kuri YouTube abantu barabimenye ya niyo mpamvu none se pita ubona Andrea yishwe n'iki n'uburwayi pita we byage nawe nuko bishan deno anuburuge ndewe manje niwe n'uburwayi bwamwishye aho kera cyane n'ubushaje yaranashaje beshe umuntu wihushe ni Paul Paul kuntu yaganiraga neza urabyibuka n'igitwengeke nande yewe miwa kandi wagiye ko yarashaje wabonaga nimba kandi baje kuba nyeya no se pita turimo turaganira hari benshi babakunze bagiye babamenya mu buzima butandukanye mu buzima agiye mukoramo bitandukanye uyu munsi wa none nka pita hari ubuzima mwabanyemo na yago yago mwerekwa kuvana ryari ndenda kuvuka naho aho yaje kudushura ejo bundi kubasura vubaha yego aje nkiye cyane iki kweje kurashije ha haviri yago kuri wowe umufata nk'iki avuze iki kuri ku buzima bwawe ndashaka gukuri ngewe namunganya nka papa wanjye wambyaye ngo namunganya yago namunganya nka papa wanjye wambyaye uko papa yarabye yego nawe avaho ako yagwashigara nawe ari kundembera cyane uvuze amagambo akomeye yego kumunganya n'umubyeyi wawe kubyara munda urumvise kintu none se yago nta kintu atagira yaratukoreye ibintu byose mbese nabyo atatugirira ibibazo yawe nabyo mu cyumweru gishize se hari ubwo ubizi ntabyigwa n'ikije ntabwo nabimenye YouTube channel bari barayihakinze bahindura amazina byose barabihindura ngira ntabwo namenye kubera ko nagira taci ngo mbikure ngo mbibone ntabwo nabimenye mbimenya ko ari uko mubimbwiye ibintu bitatu usabira yago mu buzima bwe ntabwo ibintu mushabira ibintu bitatu umushabira umugisha niyo byabicumi umushabira umugisha umushabira ku mana umushabira amahirwe menshi mbese aharonye hose akaronka mbese atagije igitije kutamusaba se kuzataha ubukwe yarongoye oya byo azabinyibwirira ntabwo nakwibwa azabinyibwirira ushaka kuzataha ubukwe bwe oya we azabimbwira nyine icyo kintu ukumbuye kuri Paul na Andrea nashe nabakumbura badahari icyo bakumbuyeho mu buzima mwabanyemo icyo mbakumbuyeho icyo mbakumbuyeho nyine twabanye neza mbese amutunganaga n'undi nubwo bagiye bagiye mbese nk'uko abandi bose bagenda nta kibazo umuntu yakwibaza ntagihe ujya uryama ukaba wabarota cyangwa ukabatekerezaho ntabwo ibyo ngibyo byago byabura ntabwo byabura uko ubigenza utiya nijoro uryamye ukabona isura ya Andrea utakibona Paul utakibona ugenda nyine ni ukuvuga nka senga nkavuga ati toka satani mwakine ku izina rya Yesu ntabwo ugira gutya nagenda bikora ako nyine ni bundi butisi bya hatari kuko ndahita ashinjira bikarangira iyo ni butisi bya hatari nyine ni ukuvunya nka ashinjira ugateye ikimenyetso cy'umusaraba ukirageza nyagasani nawe undinze nkaba nyine n'ubu nyihumeka yego ubona utari umunyamahirwe kuba imana ariho kirembere hano ku isi ni imana inirembera kuko ufite amahirwe kurusha abandi ni imana ntifiteho ubushake Peter
munzozi zawe ukiri muto umaze gukura nizenzozi wumvaga wifuza kuzabaho inzozi umva kandi umva shaka inzozi zanjye umva shaka kugira ngo mbeho neza nashitereshi nkarya neza cyangwa nkakibona nkambara he nuko nguko kwambara byaje gucamo yego kurya neza byaje gucamo eh hari kubura iki ayo kubura iki ikivura nyine ni iyo nzu nyuma mu kuvuga nyine etage ikitiri pita mu muzizani ngere etage ikabiya nyine nanye ngakiramo apangaye ubuse mu nzozi kuri akwizera ngende ushushanye etage ushaka ubutatu uzagaruka uri kutwereka ngo etage nkeneye ni iyi ngiyi ni etage igeretse gatatu gatatu rimwe kabiri ni gatatu ubwaje ra muri kangahe cyangwa se niyo ngiyo ya rurera bashi gihanga ari bijyana cyo kimeze gute gihanga kimeze gute gihanga cyangwa nyine kimitwe ingahe nimba ari tatu nimba ari ine ubwo ufite inzu y'igihanga kitirigwi yanjye ariko reka dusabe Miguel arayifite kuri legacy ayiguhe ngaho yaba ngo nabikore ngo pita ariko kugira ngo atari pita nkesheye bari yandi ibyangombwa yabimi baye ayima n'ibyangombwa yabimi yayo naye nkwaje inzozi wari ufite ukiri mutoya umaze gukura mu nzozi wagize ntabwo wigeze wumva ko uzagira umuryango ukagira umwana n'umugore mwishe mu gihe bitashoboce mu gitashoboce nyine warekera ntabwo ntirirarenga ntabwo rirarenga aya ubu ngubu ndashaje murangira mu myaka 50 aba yashaje Peter acyari ufite imyaka ingahe 50 ejo ntiwazana umugore wikisha wikira reka umugore atera shiteresha ntabwo aracyari muto wagira she atera shiteresha rega mani nibyo abagore wa izese kutamwigeze ngo uvuye ngo nibura ngo yaraze guteje aba tuje nago bambwira ko uburyo babayeho barabimbwira nibyo watinye nabyo nabitinye yewe urumva ngo umugore ngo yakubisha umugabo nabyo babitinye akumva umugore nawe ngo umugore yishe umugabo yabyera babitinye ntabwo uzi ko ntandukane na yago oya ibara kujya ngo wiyubakire inzu uje n'umugore ayikuranye ngo niyi nanjye uyubake ibyo binibaho wiyubakire inzu ubwo n'umumarana mbese ngo ayiburane ngo niyi kandi atanayubatse ngo ibyo bintu nibyo ntabwo aba ari byo ye pita ayi wishiko wakazanye umugore aya nibura akagira akana ubwo she nimura nibajuri ninduza bifashe umugore ya nimura nibajuri ninduza bifashe ibyo bibazo umugore washatse aya umugore yawe gutera ikibazo ushaka kandi akana nawe uri kukemura wapi naho umwana se uzawarabyaye umwana se baraje nawe gushe uko wabyara ayo utanamubona cyakoze utanamubona kuko ni umwanda uzwa kuri nyagasani niko bibiri ivuga kuri nyagasani ibintu bitatu wizera ku isi bikomeye kuri wowe cya mbere ni ijera imana imana imbeshejeho cya kabiri mwijera mu wabyaye ariko nawe ntawe ugihari ntabahari kwihangana ubu bagiye ufite nk'imyaka ingahe ni kera ni kera ngo nanibuka ntabwo waba ukibuka ariya niwe bucura yewe yego ariko ntabwo kubwo undi uri bugande bucura ku njye ntabwo undi bucura bucura n'undi wagiye bugande witwa Njamari ndamuzi niwe warabanya no kwa Kamara niwe bucura rero Peter inama wagira umusore ufite imyaka 35 kuzamura utararongora ngo nguke inama wagira umusore ufite imyaka 35 utararongora cyo kuri waba bafite nk'ibintu afite nk'imitungo afite n'imirima wiyaje ari umugore akagira akabyara nta kibazo
No mukobwa yigejeje. Kobwa yigejeje. Nawe yasha ku mugabo. Subona abatarakoze yaragumye. Yashagumiwe yabonye umujyana. Agarabo yabubonye. Abubonye nawe yagumigwa. Uje babona abakobwa bahoza abagabo. Oya nabona abonya mbona. Ako bayo wenda barahari ako ruko nyina ruko nababona. N'abasore babuze abagore. Kushumbushira abantu abantu mugore gute kandi abakobwa bariho. Ubikintu gikomeye. Nta musore wabura umugore. Wapi? Nagwa mubura kandi akobwa bahari. Nagwa yamubura. Urakomeje. Takomeje nagwa umusore wabura umukobwa kandi akobwa bahari. Atamuburaze. Oya nagwa mubura. Ngure nawe ntiwamubura. Muzane. Ako genda shaje ngire mu myaka 50 namugure naja na rero. Unaranye kare ubwo byarangiye. Inzozi zawe z'uwo wifuza kuzaba we zimaze kuzima. Ni kiye kintu cyerekezo ubona ufite ejo hazaza kuzima bwawe. Cyerekezo. Gushyigikira nabwo ufite she ni iki? Cyerekezo Imana ibi ni Imana yikisha. Ni gupangira. Ni impangira. Je nabwo ufite cyerekezo iki ni iki? Ntazabwenda nabigeraho. Uretse kuba wabona nka nicyo kintu kiguha amahoro ukumva uratuje mu buzima bwawe papite kiba amahoro kiba amahoro iyo mbonye wenda nta ngwara afite mu mubiri naki iyo kintu cyo kiba amahoro kiguha amahoro wariye wanyoye kikeneye kiba amahoro muri bamwe mu bantu bagize igikundiro n'abanyarwanda batari bake barabakunda yego uyu munsi wa none niwe usigaye mu mwanya w'abavandimwe bawe uko ari babiri niwe ijwi ryabo aho batari ubifata gute kuba nyagasani ari agisigaje kuri iyi si bifata gute wumva bimeze gute ubitekereje uti abavandimwe banjye babisinkiri kumwe nabo ariko aho banyuze aho nyuze bakambona babonye ushobora tekereza utanyuye umuntu w'ubudaho kindi watekereje ni igiki ntacyo ntacyo rege iyo utambutse umuntu ahita abona Paul na Andre nyine bishobora bamaga ngo ni Paul cyangwa ngo atere njye ngo ni Paul yitwa Peter akoyo nditaba ngo mbihorera nditaba ubwo ngashaka notera ngo nitwa Paul nitwa Peter yego ubutumwa watanga nyuma y'ibyabaye nyuma y'ubuzima uriho uyu munsi wa none ubutumwa wagenera abantu baduteze amatwi ubutumwa iki ku mutima wawe wumva wasangiza abanyarwanda b'abakunzi batari bake n'abanyamahanga badukurikiye bari Amerika Australia n'ahandi hatandukanye ubutumwa nababwira nyine ndabakunda n'abakankunda bambahaye ujya wireba mu myaka ya 20 yashize nje nkireba ku kina ati natacingira isura yawe uyikuruye wagusubiza mu myaka 20 ni kiye kintu wakoze wakawe warakoze utakoze uwakora wagusubiza muri iyo myaka 20 y'ubusore ukwifuza gushyira inyuma kandi bidashoboka ntabwo wabyifuza gushyira inyuma kandi bidashoboka usubiyeyo kandi bidashoboka ntabwo bishoboka niba bitabaho ntabwo byashoboka ntabwo wifuza gushyira inyuma kandi bidashoboka ahubwo ugomba kuhavanza ukajya imbere ni ukujya imbere ugusaza urabikomeje tu ukomeze usaze none nawe n'umugisha reka nawe n'umugisha no gusaza n'umugisha hari icyo bita ibisakuzo urabizi sakuzo imbiri kera ko narabyibagiwe sakuzo ibisakuzo bibiri n'amakarada mutaye mbeho mu rugi kibuje
Njere sakwe sakwe. Somo. Mwagaze kumusozi mpaga matama nga mata yawa shumba yaguzi. Na mata. Na mata. Na mata. Wachumi sese. Mwagaze kumusozi mpaga matama nga mata yawa shumba yaguzi. Ni mpuru. Jime. Jicho. Aga kechu kakule wawa harigusi. Yee. Sakwe sakwe. Somo. Sio kwa radio hago. Umuneke. Ah umuneke. Poro sio rufite dread. Hariyo nazo yigeze kugira. Aya nash. Yewe. Nash. Hajya muri mwembi nta muntu warufite nk'utu tuntu. Oya. Nta numwe. Nibyo. Ejo ndi waratoye. Naratoye. Turiye araha kwagari kutagafite kana kanu kanu washize hehe watoye hehe atere kwa Kagame kwa Kagame na ba depite watoye kwa Kagame kugipfushe ni gute bizamura ariko kugipfushe guki kweka mutoye Kumuta yashio niko fite umutekano njye mbe ngashinjira. Nakimbuje amahoro arabyo nishema. Yego. Tugana ku musozo mbira abantu bakore subscribe like share na comment kuri Legacy TV. Bavugire nguki? Mbira abantu mukore subscribe like share na comment kuri Legacy TV. Nako nashobora kubivuga. Gerageza twumve. Ntabwo nashobora kubivuga ariko. Uvuga ngo mukore subscribe. Mukoreshe like. Bambwire ngo mukore subscribe. Ntabwo nashobora. Gutyo ni kuvuga. Ntabwo nashobora. Subscribe. Ntabwo nashobora. Like. Eh? Like. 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 Share. Share. Comment. Commenti. Subscribe. Subscribe. Guys, tu ashi mene chane ni Legacy TV. Kura subscribe, like, share, commenti. Ama kura chini mbiga njudia chukuruzi kukujira on time. Kujihe. Kwa riku mwena pita pita. Oui. Tu riku mwena we. Kuru mudiango watu. Tuza kumiza tuwani nao. Na kibasho. Harubundi butumwa umva aheza abanyarwanda badukurikiye. Oya nabundi bwo navuje nubwo ngubwo. Guys, mwe barenyo mwe baredara tubagaranyo abarundi abashinga nawo muri hirya no hino. Namwe murajejwe turabakunda cyane. Abagande mwe barenyo mwe baredara tubagaranyo. Mukama bawo mukisa. Wakoze? Yego.